Nagumu shaka. Na wat? Yendo mugezi na mukati. It's okay. It's okay. Uzaba wangu mushaka. Abungu ariko nagwa. Nago harimo handsome boy na vi. Chop money. Ndagukwiye kuri. Slay nigga man. Yeah. Okay, kumubwire yuko tukinyane. Oyo tonde guhinda. Sa ngumukene. Oko gishanuka. Zikumukene. Oya. Urahuza na Dev cyangwa? Dev yamaze kukwemera. Dev z'umukomeza no kuvuga n'ukuntu kongeshemeza. Dev yamaze message ko ahubwo yemera ambaza ati murahura rijya. Dev namamagara kanse bako duhura. Yamaze kubyemera ahubwo banze. Nzahamagara Becky musabe ko mukura. Noneho Dogiteri Nsabi afasha umwana w'abandi abamwisura uzina gwi cyo ntazi ngo ni Dogiteri Shaji harero ushari yarabumenyereye wabonye muhira hashasha ukurekara wabonye natuntu wabonye amaze kumenyera tsabisha ndakweka n'undi batune uzi uyu ibintu byo kumita ngo ni gisare kamuhe izina ryanje nzaje ndibuka buri gihe uyu muhungu wacu mwise Nsabishaje uwitwa Chris we ari gushaka kumenya amakuru y'umu ex we none yayabuze kena meza te akazi bimeze gute she's all right ara okay araho arakora kazi nshingana kuzigerageza kuzikora neza aragerageza none wa gutandukana kwanje nawe ntacyo byamutwaye naho Scott we asabye nyiranza yino ku rukundo rwabo baruhagarika giye cy'imyaka 5 risaki subize ko ngukunda sasa ndashaka tujina ama kandi mbabarire Boko rukundera ubwo birindaga kugutera ngo ndashaka icyo rukundo kwanje nawe tube tubihagaritse ngongo iki tuba tubigize iki byibuze nk'imyaka 5 iyi ndagarishana tutabigaragaza tudakunda ngo tube tubihagaritse ngo imyaka ingahe 5 Inyarutwe y'impanga mbingo ni Kasha yagize yanike kuriya iri kubwira nyina ngo ajya akorera Imana Ubwo emera izo ntambwe 99 Imana dusaba uzimutere Ubwo tere mwinjire mu nzu yawe Imana irabivuga ngo byufasha uwifashishe Ijambo ry'Imana rikongera ngo tere intambwe imwe nk'uko uri kubivuga ngo uterere 99 iriya bate bariya kwabijebije bateye ihe ntambwe bava mu butindi Imana rero abantu bakinye cyane baterera ijana Abo bakingura umuryango binjire mu nzu Seka n'inshuti zawe ubundi ubwo nijya ruzagira Kasha bakokera Impamvu uri kumubwira ngo ni inkuru byose ari kwifuza nuko aguha uburenganzira bwo gusoma ku gacumake Akanyagwa kagacumu intama imwe Nitumye ushaka kumvuguruza mu bintu mbakoze ubwo kwinjira arabigutwaye wabikize ntabyo nshaka kasha n'ubwo ugisha uzinjira ryari mu nzu ya mugi utakingurira amarembo ngo umwami Yesu yinjire nyuma yuko nyina wa Kasha akomeje kwinangira umutima Kasha yakomeje azana ibintu byo kwica nyina nawe agira ubwoba abonye ku mwana we ari umwicanyi ruhagwa ereka Kasha niki bwa kigicucu kitereye aho nikamubwire rero mama nge nako nagize ubwo nimwicane nakundi mu rwane muri imburane kuko ibyo bintu byo kujya nge ngo muri sambanye hejuru y'igikono umwimye oya ibyo ntago mbirimo rwose ubwo nimujya ku rwaro uzamagara ndi nyuma yawe eh tumwice birangi nato agurisha tujye kwitura mu karumu natubwe ngo twimukiye mu bugesera n'ubundi ubwo inahara tujani mana twice so yakujya ngo mujye gupfa kanuma kariya kana we yakomeje kubishegamo kandi iranzu bizina none ko nyikeneye ntago twajya kubitinda mu pe
umwana wanjye gukimukanwa kwaharamo ijambo kwica ariko se nibiri mu mategeko y'Imana Imana itubwiye ngo ntukice ntugasaba ntukagira ute ntago mba mvuze ko nzabikora ahubwo mba ndi kubacya kujya ngo twirinde ibyatubaho sibyo ma kuri kibiganza byawe byafata so bikamena amaraso ya so dararangiye gusa wowe tarakora subscribe nyihera subscribe mwana wabikeneye gukora video Gukora indirimbo I love you face to face the way we're not today to get down to get down yeah but did you hear what the summer and it was the S-Riff and what you have got of you will be blessed with you that yeah Shimirwa record Shimirwa pro on the beat gukoresha amafoto gukoresha Etse nibindi igisubizo twakizanye nishimirwa studio yonyine shobora kubigufashamo duhamagare kuri 073 8 0 1 2 0 4 cyangwa twandikire kuri WhatsApp cyangwa message isanzwe y'ubutumwa bugufi kuri 0798 54 13 tugufashe tuzamura imbuga nkoranyambaga ukaba waribwa cyane kuma TikTok ama like aba followers ndetse nibindi ukeneye kwamamaza twandikire na kuri izo nimero tubigukorere mu gihe gitoyo utangire kumenywa na bose The Mixer TV Make your show your future